nyuma yo gusiragira ashaka serivisi z'ubutaka mugeni ngo yishatsemo igisubizo ni ikihe hagati aho uriya muyihangiye umurimo n'urunana pete karame tugize amahirwe duhise duhura utese n'umwana we babaye mu kihe cyumba ahubwo se yagira ngo yacyari hano ku kigo nderabuzima aho twari twabazanye felicia ehe ngo iki noneho bahise babasezerera barataha numva benita nawe sha ariko ubwo muzi ukuntu umwana wacu yari ameze duha amakuru yose neza rero ubu ngubu musanze ambiransi bajyanye ibajyanye hehe se bahise babohereza ku bitaro bikuru mana we uzi ko bikomeye niba ari ibyo donko babahaye transfer eee ni uko byagenze nose ku cyo usigaye ntujyane nabo ninde uzagufasha mutese mama nyine niwe ubaherekeje ubwo rero njye ndasigaye kuko ntitwaye gukwirwa muri ambiransi twese harya utu mwana yari ameze atepete ariko nawe felicia niwe wibaza ubusa ubwo se iyo bigeze aho ikigo nderabuzima gifata umwanzuro wo kumuha transfer bakamwohereza ku bitaro bikuru urumva uwo mwana atamerewe nabi cyane felicia mwese ubundi pete ku bitaro hano basanze uwo mwana arwaye urumva umwana yari arwaye ibyinyo ndakumva ubwo nyine mama na mutesi bajyanye umwana nyine ku muntu ukura ibyo byinyo wakubwa uranyumvira ariko abantu bazabwira bageze ryari ubwo nyine ni uko byagenze ubwo rero nyuma y'aho bamariye kumukura ibyo byinyo umwana yahereye ko atangira abyimbagatanya imisaya yose atangira kuva amaraso mu kanwa umuriro urazamuka mbese bamuheje ku bitaro bikuru umwana ameze nabi cyane nyamara mutesi nari namubwiye wari wamubwiye iki beni nyine ubwo numvaga ko umwana arwaye nagiye kumureba nuko mutesi arambwira ngo bamubwiye ko umwana arwaye ibyinyo ati ubu tugiye kujya kubimukuza ngo hari umuntu babarangiye ubikura ndamubwira nturamenye mute none umva bamujyanyeyo pe bihoreye nyine ubwo rwishigishije n'uruso ubundi se peto hawe koko kubera icyo utabagira inama yo guhita bazana umwana hano ku kigo nderabuzima wo kumujyana kumukuza ibyinyo ko efese ya nukumbabarira kabisa apu nawe ntabyawe rwose oke reka twe kubitindaho nyine ubwo byarangiye ahubwo ubu noneho dukora iki felicia ya muge ni wowe cyangwa n'undi musa waberewe pe oke shahura koze kubimbwira ariko rero mbwiza ukuri niba utagiye mu bukwe ugiye ubu nigiriye ku murenge ku biro by'umukozi ushinzwe ubutaka wibeshya we ubwo se aho niho wajya wambaye neza bina ako kageni muge cyangwa shahura wahabonye akazi nawe tugiye gutangira kujya tukwitaranda manager we mbabarira di ejo niho narindi niho niriwe nahavuye nyuma ya saa sita urumva nabonye kwambara neza icyo bivuze kuri uwo mukozi uduha iyo serivisi y'ubutaka bimbwire neza yikundira abagore bambaye neza se none nawe ugiye kumufatisha oya na di ibyo ukeka ntabwo ari byo ndimo oya nibyo genda ahubwo nabonye bambaye neza ariwe bihamagarira akabaha serivisi bashaka reka harya ubundi ku biro by'umukozi ushinzwe ubutaka ku murenge uhafite ikihe kibazo mujye ndashaka gukosoza icyangombwa cyanjye cy'ubutaka ego mana ubwo se gukosoza ni serivisi igomba gutuma ugiye kumara ukwezi kose usiragira ngo ku biro by'umurenge ma ariko shaka wabyihoreye na di ego baba ahubwo se ugira ngo njye ngiye maze iminsi masiragira na di ubu se kusubiye barakubwiye ngo ujye uyu munsi nibwo bagukemurira ikibazo reka da ubu nyine mpfuye kujyayo gusa ndebe ko najya amahirwe uwo mugabo akanyakira akamusorera icyangombwa cy'ubutaka none se kubera icyo atagukemurira ikibazo mujye nyine urumva ko ejo byagenze twahageze mu gitondo erega buriya twari duhari turi abaturage benshi bakeneye serivisi twaranze none turamutegerereza turaheba ntibabwiye aho yagiye se reka nta makuru twari dufite twarategereje gusa tugira ngo wenda amaherezo ari buze nuko ntiyaza twarategereje bamwe bararamye ngo barataha yego abandi bati reka dutegereze na nyuma ya saa sita nabwo rero ntiyaza byagize nyine turanyuma saa sita araje ngicyo nabonye rero ni uko yahamagaraga abandi baje bambaye neza mbese abantu bagaragara nk'abasirimu bambaye neza ehe bo nabo baziranye wenda birashoboka oya nako ubanza ari uko bagaragara neza basa neza nyine bambaye neza niyo mpamvu rero nanjye ubona ngiye nambaye ntya nk'ugiye mu bukwe nyine hatwitse kabisa umva yisekere na di we hariya wambwiye ngo uwo muntu ni umugabo ni umugabo umva aho uramushoboye kabisa akigukubita amaso ntari buze uyaze mana we icyazamu nkabona icyangombwa cyanjye cy'ubutaka gisohotse rwose pe uzi igihe mama ze masiragira na di ahubwo se we niba hari abantu uzi bashaka ubutaka wabandangiye ko mfite ahantu nshaka kugurisha koko se hari akarima nshaka kugurisha rwose ndikeneye ndashaka amafaranga.
Bite biriya ni byiza bushombe we ariko busho uzikwiye moto yawe ushobora kuzakuraburiza ndaburiza gute se sha ariko nawe uzuko umuntu ashobora kukumenya ko ariho ukiri mu kilometero iyo yo hirya rwose akamenya akamenya se ko ari jewe akamenya se gute iki kimoto cyawe ngiki kishawiriye kuzikusira soni ni moto yawe nako ni kimoto busho ariko uguza urusaku rwacyo nicyo nakubwiraga ina y'inyarurembo tumaze kukumenyera rwose iyo uciye hantu kubera ibyotsi kirekura twese tumenya ko ari wowe utaranahinguka rwose ukiri iyo ngeyo mu birometero ariko wiriya abuze ko bavuga niba bakiza ndaburiza kiro kinazira ariko iki kimoto cyawe kiranashaje koko kiramase ariko sha kunshimye nenga ko moto yanjye isakuza cyane ikindi wayinengaho koko ni iki wa mwana uretse ko utaburi cyo unenga inka ukavanga dore igicebe cyane umwotsi wayo umwotsi se hari moto itagira umwotsi wa mwana ariko yego nyine ariko uguzaho uciye muhanda kupfukiranwa n'igihu cy'umwotsi umuntu adashobora kubona ikintu icyo ari cyo cyose kiri mu muhanda aha byiharira shahe ibyo ngibyo byo bitwaye iki se aha ariko uguzi ko uciye ashobora gushira iminota 30 yose umwotsi iyi moto yawe ihasize utari wahashira Naho ukabiriza inkuru iriya ndekera moto rwose ibyo ni ugukabye aha ahubwo se bushoye ari uze ni ibiki ko numvuze utari gutobora ngo umbwire ahubwo se bushoye va kuri iyi moto yawe ishyire hariya nyikogereze nindangiza kozira igare ryanjye ariko biriya siko ahantu muri iki gishanga umaze kuhagira ikinamba neza neza sha inshuro nyinshi iyo mpanyuze mbona urimo kogereza igare ryawe Yee ahubwo mafitiye umushinga busho ngo umushinga ariko sha ariko gaze umushinga bwoko kibiriye aha hantu ndashaka kuhashyira ikinamba mu rwego rw'akazi ngo iki umaze ugihogereza abantu baguha amafaranga se yee yego rwose mpereye ubu ngubu kandi mpereye kuri wowe aka kanya ariko sha wa mugano uzi ko aha hantu wakora uwo mushinga kandi waba ari umushinga mwiza umushinga nawe urangije ahubwo ubu byarangiye iki ni ikinamba ubu ngiye kwita nshyiraho n'icyapa ari bize ko buryo kiriho cyane kigira ibitekerezo byiza ati erega buryo umuhanga rwose erega urubyiruko tugomba kwihangira imirimo ahubwo busho ndakumva niba nawe ubishaka tangamo imigabane muri uyu mushinga wanjye shoramo imari imani wishoramo ngaho se sha ubwo natanga nk'iki nk'umugabane ibyo ari byo byose urabona ko mu kinamba hari ibikoresho runaka biba bikenewe wampa amafaranga kugira ngo bigurwe mva ibyo bintu ngiye kubitekerezaho rwose biri ariko ko mbona unaniwe mwana wa wagira ngo ntuvuye hariya iwawe rwose cyangwa hari urundi rugendo uvuyemo mugihe n'undi ukubitekereje niko bimeze mama ubu natahaga gusa nuko mvuze nireka mbanze nyure kwa mama mbanze musuhuze ubundi nkomeze njye mu rugo nibyo wari watashye ubwahe se mwana wa mvuye ku biro by'umurenge muri cya kibazo cyanjye cy'ubutaka utambwira ko kugeza n'ubu randatari yagukemurira ikibazo mu gihe kugeza n'ubu rwose niko bimeze ye kugeza n'ubu yari yashobora kukwakira yewe ubu none wumva iyo nshuye kubonana nawe yewe nuko noneho nizere ko bagukosoreye icyangombwa cy'ubutaka reka da nubwo ntacyakosowe ngahore harabura iki ariko niba yashoboye kunyakira ariko nabwo nkoresheje amayeri menshi ubwo se kugira ngo nyakire nagombye kujyayo nambaye nkameya cyangwa undi muntu ukomeye cyane reka da ngo iki aha nawe se ejo nari niriweyo noneho nkabona arimo ariyakira ba bandi mbese nawe urebe ukabona ko ari abantu bakomeye basirimutse mbese ubundi ukabona nyine yakiriye abantu basa nkaho baziranye aha ko nsigaye mbona ikimenya se inahinyarurembo ari cyo gikora ubwo rero nanjye naratekereje ntise kuriya mugabo randi ntaho tuziranye hari njye wagerageza nkambara neza nk'umuntu ukomeye ko yanyakira mama wiseka sinagiye kubona se nkabona anjogoye mu bandi ati mwebwe erega mu byubahiro byinshi ati ni munsi mwe mushobora kuba mwihuta ubwo mba nciye ku bandi da urinjiye mba ndinjiye cyane rwose abaranyakiriye
Ego mana yanjye. Nuko barakwakiriye rero. Cyane rwose. Nose ko yakwakiriye kubera cyatagukemura ikibazo muge. Ariko mama. Eh. Ubwo uzi ko nasanze ngo yarekeye ngo kimwe mu byo nasabwaga ntigeze ntanga. Ngikinezo cy'ubuyobozi bw'akagari. Nibyo. Ariko uzicyambabaje. Nuko ubwo bakiraga dosiye yanjye. Batasuzumye ngo bari kiburamo ubundi bambwiye ngo nacyo ngiye kugishaka. None reba igihe bimaze. Batanyakira naho banyakiri bati cyangwa kiramura muri dosiye yawe. Tekereza nuko. Kandi subwo nubwo nyakiriye. Yigeze se amaranye ngo umusobanuze neza. Kubera iki? Nagize ngo ndasobanuza ati soka soka nakiye kandi doyi ni benshi bantegereje. Ni ndasohoka. Kuba abantu ari benshi byo ndabizi hari asigaye abantu benshi pe. Ariko nanone igihe yakiriye umuntu bakwiriye no kumutega amatwi akabasobanuza neza bakamuha amakuru yuzuye kugira ngo adahora asiragira. Suko se mama. Okay busho urabibona gute? Umva burya koko hica umukino uzi ko wagira ngo iyi moto si iyanjye. Dore ndayogeje rero ndayikenye muye isigaranye ikibazo cy'urusaku n'ibyotsi gusa. Shawiriya ngiye kujya nyizana rwose winyogereze. Ku mushinga wanjye namaze kuwemeza no kuwutangira kuwushyira mu bikorwa si. Ariko rigana n'ikiruje kirimo. Aha ni mu gishanga amazi sinyagura akagezi karatemba ubudahagarara kandi mujye munyihera n'amafaranga gusa nzajya nimenya ku isabune. Sha bamaze kwihangira umurimo rwose byararangiye pe. Ahubwo ndaje mpite nshinga n'icyapa maze nandikeho nti iki ni ikinamba hano twoza imodoka amagare amamoto n'ibindi nk'ibyo ku giciro cyiza Williams Car Wash. Urumva rwose wabigezeho hanyuma se buriya nyine kuri cya gitekerezo bigeze kumpa nanjye ko rwose naza tugafatanya njye ndasabwa iki rwose kugira ngo numve ko nanjye mbaye umunyamigabane ko numva mbishaka. Reka nze tubibare neza nkubwira yo ugomba kumpa none nawe utangira ube umunyamigabane w'iki kinamba. None se Ben nari warangiza kuyipakira ngo umengende? Ibyo kurya byo namaze kubishyira mu gisoro ahubwo nari ngiye gushaka udukoresho tw'isuku ngo natwe dushyire Mutesi sha. Erega kuba arwaye Fistera agomba gukenera udukoresho two kwibindisha. Wa mugane. Ahubwo ushaka udutambaro duhagije azajya yibindisha. Ariko ugira vuba ngende. Erega ku bitaro ni kure. Shagira vuba mujye muri urebe ko ameze pe. Iyo tugira usigara ku rugo nanjye twari kujyana nkareba uko murumuna wanjye ameze disi. Itabiye telefone izi? Ninde uhamagara? Uzi ko ari muganga Devota? Mva icyo agushakira nyine. Alo? Alo? Felicia wiriwe? Yego mwiriwe muga? Ubu uri he? Ndi mu rugo ariko nari ngiye kugemura Mutesi ku bitaro. Umva igitumye nguhamagara. Hari amakuru nashaka kubabwira ariko atari meza mwihangane. Ngo amakuru atari meza? Bimeze bite muga? Ni amakuru aturutse ku bitaro bikuru. Gusa ni ukwihangana. Ye? Ngo ni ukwihangana? Bimeze bite muga? Kuneye ubwoba? Ayiwe, habaye iki ko muganga yihanganisha Felisiani? Biraba ibyuye. Naho mu kiganiro runana cy'ubutaha. Ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication ku nkunga ya USAID binyujijwe muri gahunda y'Ingobyi Activity na Aurora Wihaze. Mukayikurikira kuri Radio 10 ku wa gatatu no ku wa gatanu saa 11 n'igice z'umugoroba. Ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube. Kwigeraho no kwandika ijambo Urunana Official maze ugatanga n'ibitekerezo. Uramutse kandi ufite ikibazo, igitekerezo cyangwa ubuhamya wifuza kutugezaho, wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783 18 10 64. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa bwanyu kuri paji yacu ya Facebook. Kwigeraho no kwandika ijambo Urunana. Tubibutse ko tubagezaho ikiganiro gikubiyemo ibice by'Urunana mwumvise mu cyumweru. Icyo kiganiro tukibagezaho ku cyumweru saa moya n'igice za mu gitondo kuri Radio 10. Dusubikeye ikiganiro runana cy'uyu munsi naho ubutaha.